njambisubiramo n'ubushize nabibabwiye mu Rwanda nago twizerana kuburyo abarimu babahaga igisubizo cyanya cyakakubwira ngo tanga umugabo rwari urukiko se tujye gukomeza la line up ladies and gentlemen tujye kwakira umunyarwenya witwa Muhinde ladies and gentlemen put your hands together for Muhinde imerisa ubivuze merisa ako buri ugipfumbata umuntu ubundi ushobora kumufumbata akagira ngo uramunize Captain niwe wambwiye ngo nawe agishaka ngo yajya agafumbata umugore akagira ngo aramuziritse abantu ni abagome babonye ko taya yanjye itangiye kwinjiza none bari kundoga uburebure ntago bakunda iterambere andi bumuntu twaraburanye biba bigoranye ariko kubonana kuko akenshi tunyura no mu mihanda imwe ariko ikibazo cyawe ugenda ureba hejuru umwana jya wijijisha urebe hasi andi bumuntu ajya akunda kuza i Musanze nkamutembereza yigeze kuza i Musanze ejo bundi turatembera noneho tugera ahantu hatari amatara agenda asitara kuba hari hari amabuye arasitara byatara ariko njyewe akabona nta kibazo mfite muri se bro ngo kudasitara he se gute urumva nasitara gute kandi wiye tureba n'amaso ku maso eh nanjye ari show nigeze gukora i Musanze banyakiriye abantu nyine bahita bazimya amatara ngiye kubona mbona abafana bacanya amatoroshi ngira ngo banyubashye bankunze kandi bari kunshaka se Muhinde ari hera ntabwo ubundi njya muri ikosa ryo kugenda ninjoro cyangwa ngo njye mu kabari cyangwa muri night club ninjoro nambaye imyenda y'icyatsi wapi byambayeho rimwe njyayo nambaye imyenda y'icyatsi bazimya amatara nicara kuri kontwari mpindukiye mbona abajama bari kundeba n'ifemba ngo uriya mitsingi nini yaje ryari ibintu by'ijoro ntago bijya bimira hari umukobwa wanyanze ngo ndi mugufi man kandi yicayemo hano none tayangi isigaye yinjiza EO ase rusina arimo hano ko namubuza hariya bize bite se nari mfite ikibazo cy'amatsiko ujya uryama wubitse inda ntuzabikore ko ushobora kubikora umuntu yaguturuka inyuma akagira ngo uri gusare ejo wundi nakoze ikosa banumiye kuri Kiss FM muri ikosa ndavuga ngo taya yanjye isigaye yinjiza none nabyutse mu gitondo mbona Rwanda Revenue yanyandiki nguze gufata tini namba mai narakaye bya hatari ndagiye navuga ati ntago bishoboka batangira no bari abatipe bagira imibare batangiye kunyumvisha ngo ukuntu ngo umuntu asora ngo inyungu nyine atanga umusoro ku nyungu ngo nanjye nzajya nsora pasani metero Sho no no nabuzemo umukobwa muremure. Nababuze ka. Ah, namubonye. Useka neza. Ako iyo uhagaze ntago nari kubibona. Nako kukubwira ngo wambaye inkweto nziza. Hari umutipe ejo wundi twahuye muremure. Aramfata arambwira ngo ndagufana ngo tugomba kwicara ngo tugasangira nyine. Turicara twicaye mbona natangiye guhindura isura. Woman ngo ngenda gufana ngo ariko uratubeshya man. Gukunda kutubwira ngo abantu bagufi mwaragowe ngo wapi?
ntago mwago ngo reba nk'ubu ngubu nkanje aha ngaha nicaye ngo iminota itanu ngo narushye nkahita iminota itanu warushye we ndamwe ngaha ibaze kwicara ubuzima bwawe bwose mani jamara komeza arinzi natangira kuma fact nyinshi ngo hoya ngo ngiye ngo nahantu hose ngiye ngo umuntu ambwira ngo mumanikira kanu naye ati nanjye nawe bitani aho nyize arambwira ngo ngutoragurira kanu mutoragurira kanu ukunda abatipe bagufi cyane akibufata ari umukobwa ashaka abanyanze uwo nguwo urimo hano yaranyanze ni muremure byatari yaranyanze ngo ntabwo ndi romantike ngo hari ibikorwa ngo abandi bantu bakundana bakora ngo twe bitashoboka ngo ntabwo tujya tubasha kurebana face to face ngo abandi bana ngo barebana kara ko mu jisho mugiye nkamureba kara ko kumano ako naje kubona girlfriend muremure muremure kabisa w'umurokore ukunda gusenga yajyaga asenga ngo Imana izamuhe umusore uciye bugufi